Papa wawe. Mama, nakugize. Uzabaze se twakubwira aho wavutse cyangwa nzakujyane. Noneho ndabuwanze. Ugiye kumva imirimo yose Ese yo mu mama, rugo, hari icyo nakora umukozi mu rugo? ndamwirukana. Mama, hari icyo Hari nakora? umuzamu arahari, ntuzajya uraha. Ayiwe. Ntukajya umvugiramo, ntukajya umvugiramo. Ese mama, hari icyo nagukorera? Wikirizwa aho ngaho, nakubwiye ngo ntabwo ndi mama wawe. Nze mpamagare musaza wanjye, ari amafaranga tuyaryohemo. Kiriya cyana kiriho cyitakishwa ngo kirashaka ibikoresho, kizajye kubisaba nyina. Halo? Yes bro, umeze ute se? Mva, ubu ngubu uri hehera? Mva, nkufitiye amakuru meza rero. Cya kigabo cyanjye cyagiye ngo cyagiye muri misiyo mu kazi, ariko yansigiye amafaranga ngo nite kuri kiriya cyana kera. Mwe baramubwiye ko hari umubyeyi ubyarira mu nda y'undi, byaranyobeye. Umva, ngwino tuyaryohemo, tubikemure, dusohoke umunsi ku wundi. Weho ubanguke gusa, na moto ndayikwishyurira. Mva, ni karibu kabisa. Mva, kiriya cyana ndaje nkereke njye njyana no kuragira amatungo. Ariko naragoye ko nirirwa ndera, ndarera, ndarera iki, ko mbona utashoboye no koza ibyombo? Urajyana ibyo bice ibi wabisigiye nde? Hano hari umukozi uhagira? None sinabyibagiwe. Wabyibagiwe, nta n'isoni ukavuga unandeba. Ujye uvuga ureba hasi, kuko ngiye sindi nyoko. Ase mama, nziza ikigo. Yewe, ngo sindi nyoko wawe, ntukajye Nta uyitagamo. kintu mba ntakoze, ariko mama, ubona Nta wakoze iki se? Uraza ibyombo Ndabyuka ukabizana mu igice. gitondo ngakoropa. Umva, ntabwo nkeneye ngo mbarire. Nkafura gusa. Woza ibyo byombo. Akumana naranagowe rwose, nta nubwo ibi ngibi bizakunda. Kandi nze mfate phone mpamagare papa. Ibi ngibi ntabwo nabyumva, nta nubwo nabyemera. Uvuze ngo ugiye guhamagarana ni Imana se uhamagara? Uru rugo ni urwanjye, nyoko yaragutaye ndakurera, isiko nta hantu yanjyana. Ariko mama, nivugiraga. Uvuga iki se? Uvuga iki? Nivugiraga. Uriya ni Imana uhamagara? Nibeshye nkubonane telefone, ayo maso ndayakuramo. Ndaya amaherezo. Meze bite? Meze neza. Nyoko buja arimo se? Mabu? Eh, Arimo mabuja. eh. Gusa noneho umusore ndi kubona ni uwaye. Ariko mana, mama amaze kuba indaya ko uwo papa asigaye agenda akinjiza abandi bagabo. Aya, ibintu bigomba gusubirwamo. Aho njye rero ku muhanda hasigaye hasa. Kiriya Ntabwo kigabo gifite naherukaga. amafaranga. Naherukaga kera, hari ibintu byinshi byahindutseho. Kiriya kigabo gifite amafaranga. Kiriya Byashoboka. cyana cye mba mvuga ati reka reka, njye ntabwo nacyitaho. Uriya ni umwana wese. Ii, hano urwana rwo nabigize nk'urukozi, naramwirukanye. Niyo mpamvu munyuzeho nkamubaza ngo nyokobuja ari hehe, akabanza kunsubisha ngo nyokobuja, nkamubwira ngo ye, nkamubaza ngo urara, ngo yego. Ii, uriya ni urwana rw'uriya mugabo. Nyina yararutaye narurera, dore Ushobora kuba ruranakuze. gisuzugura. Kirasuzugura nanjye, ariko mba ntakikarumanyi. Akirakarira bya bindi byaganje. Ariko cya gikobwa mbonye ari na cyiza. Kiriya kintu kimeze kuriya. Ni cyiza, nacyitegereje ngiye kwiga. Mwabazigaba kiriya kintu ntiwakigira umukazana w'iwacu ngo ugende. Ko mwibonera. Ndacyanga kiriya gikobwa, ntabwo nzi nyina wakibyaye nawe, ese ikintu nyina atakunze akagita ari nyina. Wasanga ari uko bitakunze nyina, ariko niki yarakuze aba mwiza. Naramureze ariko ndamugaburira, si iyo muhaye iby'imbwa yasigaje simba namugaburiye. Muhamagara aze hano. Arisa! Karame. Karame, ariko kugenda naguhamagara uri he? Nakwitabye. Igize ikiraro icazwaho hasi se, nyina urahamagara hejuru, njye hasi ye kujya wakoropesha ururimi ahubwo. Se mama, muhora iki? Ariko wewe iki gena Muhora muri iki mama? Genda inyuma. Ntacyo abaye rero. Usigira kwigira ibiki cazwa mutuzi gezwa hino se nyina. Ese mama. Aguruka neza kare. Ibyo wanzaniye Haguruka, mama. haguruka ahubwo wamwereke. Aguruka aho uhobere umusaza wanjye. Aguruka se ukwigira ibiki, ubaho ugira ibiki? Mama. Akose kundi Sinagarara. barwaye ni. Muhobere neza si ugure kwigira ibiki, uhobere umushyitsi. Cya gikobwa si ikirere cyakire n'abantu ra. Arisa, Arisa, Arisa! Mama. Aho ngaho ahari. Mama. Oya. Mufashe kano gacupa. Arafashe, mfashe. Mama, uvuye. Niko muvuye he? Ariko Hagarara neza utagwa, tumaze twumvikane. Byatetse bihera. Mbese we muvuye hehe? Ibyo birakureba. Reba ukuntu mwabaye, reba ukuntu usa mama. Ceceka aho ngaho. Mama, reba ukuntu. Ceceka. Niko muvuye he? Ceceka, zana ibiryo umuntu yiriye, watetse wakibura. Ibi natetse. Iki cyana kiba kigira ibishyimbo. Mama, mama. Mama. Mama, mama wanjye araguye. Ariko se wenda kukora umunsi we, mama wanjye araguye. Mvaho. Se wowe undi uri kumbaza iki ubundi wowe? Ukora. Twaraya byagenze bitera bro, byuka bwakeye. Uranyishe. Nese twaraye hasi. Byagenze bitera, cya gikorwa cyaturoze. Twagiye tugeze hasi. Ntabwo mbyibuka, sinakubwiye ngo kiriya gikorwa kizatwisasira, twaraye hasi. Gihamagara icyiza hano tukibase. Alice, Alice! Oui. Niko uba wagiye ku buryo umuntu aguhamagara, kubera iki twarayanga waturoze? Narabivuze, narabivuze, umuryango wo kwa nyoko ntabwo nawizera, ubu watangiye kujya uduhunikana n'ibirozi by'iwanyu. Ntabwo nakuroze. Ko kiba gikanura ziba aho ngaho, yewe natwe tukavuga ngo dufite abana murara hasi ku itapi, waraye uwekereye mu buriri bwanjye wegamye, n'ibirozi wampaye bikamparika aha ngaha ku makaro. Ntabwo nakuroze. Sinakubwiye ngo iki gikorwa nta kintu kikirimo? Sinabikubwiye? Nta buzima mfite. Ngaho urebe, reba ibyo yadukoreye, sinjya mbikubwira. Twaraye hano gute? Yaturoze. Narabikubwiye, ndakubwira ngo iki cyana niyo mpamvu nyanga, niyo mpamvu nyanga kiraroga. Buriya se yaba wamenya impamvu yataye nyina ari iyihe? Buriya bafite ibintu mu muryango iwabo nyina yagiraga bituma isabata. Nta no kujya kuryamisha abantu. Iki cyana se cyakujyana kukuryamisha? Umva, kanze mpaguruke nkwereke sha cyana we kitumva. Haguruka sha musaza wawe. Wigize ibiki? Ubu wararanye n'aba basore bawe, waduhetse aha ngaha hasi. Ngiye kuguha ibihano, urahita ufata isomo ayo ubwo bucaruzi utangiye kunyizanishwaho. Cyazwa hano mbanze mubwire ibihano ngiye kuguha, nibajya mvuga ngo nahagaze hejuru niho agasuzuguro kawe gahera, siko azagaruka warumvise. Ese mama nagukora? Gusa urapfineka ibiki? Urapfineka ibikira tangiye kwihereza bya bindi byawe. Ese ubu nagukoreye iki gituma wirirwa unoteza? Ndakubwiye ngo guhera uyu munsi ukurugutura amatwi, ukurugutwa bwose ubumaremo unyumve. Ntabwo uzasubira ku ishuri, uri kumva? Byajya wirirwa hano mu rugo ukora imirimo, nuyirangiza ujye kureba n'abahinzi bo mu murima uko babigenje. Nushaka ujye ufata n'isuku uhingane nabo. Ntabwo uzasubira ku ishuri. Kariya kazu ko hanze uri kukareba, uri kukareba, niko ugiye kujya uraramo. Baje ko hano ugende nkwereke aho ugiye kujya urara, nzongere ngo ubone urara no ku masahani yanjye. Karibu. Meze utese? Meze neza. Amakuru y'iminsi? Cyane meza. Ntabwo twari duherukanye. Karibu. Meze Wari utese? warabuze. Neza. Mbona muri aha ngaha mwenyine sera, ndabona habura Alice wenyine. Alice yagiye ku ishuri. Yagiye ku ishuri, kandi koko uyu munsi ni kwa kabiri. Okay. Ntabwo waherukaga kudusura ariko. Ariko mperutse kuza aha nsanga sinzi aho uganye. Wasanga nawe yagiye ku isoko, umuntu ajya agira gahunda. Kuko nahasanze uriya mukobwa wawe nyine ambwira ko hari aho ugiye, gusa ntiyambwiye aho ugiye, gusa ambwiye ko ari ukigenda. Ntamaze iminota mike mpita ngenda ngo yabikubwiye. Mwari muri aho se? Turi aho. Abana bameze neza? Abana bameze neza. Biragenda. Mwebwe se bite, papa wanjye azaza ryari ko mbona haciye iminsi? Sha turi aho, tumaze kumenyera yenda nubwo ntawumenyera ikibi. Irungu ntibyabura no kumukumbura, ariko duherutse kuvugana kuri telefone aratubwira ngo mu minsi mike araba agarutse.